Kristani Yesu na vane namwe. Amagambo y'Ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Luka. Muri icyo gihe Yesu abwira rubanda ati nimube abanyampuhwe nk'uko so ari umunyampuhwe. Ntimugashinje abandi namwe mutazashinjwa. Ntimugacire abandi urubanza namwe mutazarucirwa. Nimubabarire abandi namwe muzababarirwe. Mujye mutanga namwe muzahabwa. Ikibo gishimishije, gitsindagiye, gicugushije, gisheshekaje nicyo bazabuzuriza, kuko igipimisho umugeresha aricyo muzasubirizwamo. Iyi ni Ivanjili ntagatifu. Igipimisho mugeresha nicyo muzasubirizwamo. Bavandimwe, iyi Ivanjili iradusaba kuzirikana icyo dutanga, icyo dufite n'icyo dutanga. Mbere na mbere ntitugomba kwipfobya, kuko ibyo dufite byo birahari, cyangwa ibyo twagombye kuba dufite, kuko dufite Imana. Dufite Imana nk'umubyeyi, kandi buri gihe ihora yiteguye kuduha byinshi. Ibyo dufite nabyo rero, ese dutanga nk'uko Imana iduha, cyangwa dutanga tuguna? Icyo Yesu Kristo atubwira mbere na mbere ni ukugira impuhwe no kuzitanga no kuzigirira abandi. Mbere na mbere izo mpuhwe nk'uko nabibabwiye ntabwo ari zo dushakisha ahandi, ni impuhwe twagiriwe, n'ubuntu twagiriwe. Imana niyo tugira impuhwe mbere, umunsi yigize umuntu, umwana wayo agapfira ku musaraba akadukiza ibyaha kubera urukundo n'impuhwe atugirira. Niyo soko y'impuhwe, ni rwo rugero rw'impuhwe. Nicyo gituma Yesu atubwira ati nimube abanyampuhwe nk'uko so wo mu ijuru ari umunyampuhwe. Matayo aravuga ati nimube intungane nk'uko so wo mu ijuru ari intungane. Ubwo butungane bwe abusesekariza ku beza n'ababi, ibyiza bye imigisha ye akayisesekariza abeza n'ababi. Ubwo butungane nibwo Imana idusaba, sitwe tugomba guhitamo abo duha abo twima, sitwe tugomba guca urubanza kuko ijisho ryacu rigarukira ku by'inyuma, ndetse akenshi ibyo ritazi rikajya hariya rigacira abandi urubanza, rikabashinja, rikabaciraho iteka ry'umuriro utazima. Ntabwo ari byo rero, kuko ibyo nibyo natwe tuzagirirwa niba imyitwarire yacu ibaye iyo ngiyo. Dusabirane rero bavandimwe, uko kudacira abandi manza. Dusabirane ubutwari bwo kubaha, kandi tubaha nk'uko Imana itanga. Yaraduhaye ngo tube icyambu cy'iyo migisha yayo kubayo, cyane cyane abaciye bugufi. Uyu mwanya rero ni umwanya wo kuzirikana ukutanga. Abo wima, abo ucira imanza bose, kandi nta na gihamya. Akenshi ushingiye ku magambo, akenshi ushingiye ku isura, ku misusire, udashingiye no ku bintu bifatika. Yewe n'iyo byaba bihari, uri iki kugira ngo ube wacira umuvandimwe wawe imanza, wamushinja kandi Imana yamuremye ihari?
yebimenye birebo bibone maze ahubwo bibe umwanya wo kumusabira umwanya wo kumutura Imana kugira ngo icyo kibi arimo iyo nzira mbi arimo Imana yimukuremo nawe ahinduke maze ayisange nguko ukurushaho gusa n'Imana kuko ubutungane bwose Yesu Kristo adusaba n'ugusa n'Imana nubwo turebera ku Mana nta n'undi tugomba kubureberaho kuko niyo mbere na mbere yagucunguye irakwiyereka maze ikuyobora inzira yayo nawe rero haranire ko n'abandi baronka ibyo byiza nawe yaguhaye nyagasani Yesu nabane namwe.